ugasubira bimeze nk'uhunze. Imana data ikuyeho uwo mwuka ukugendaho. Komera Imana amashyi. Haleluya. Imana imirambwira ngo byari bigucikiyeho, umwanzuro Satani yawufunguye, ariko Imana data ikoze ibikomeye ku buzima bwawe. Ariko mere data icyubahiro. Haleluya. Bonye ugira ideni rikunanira kwishyura, ibintu biragukomerana, utwo wishyura turangiza, ugenda iwanyu ntacyo utwaye. Imana imirambwira ngo izi mbaraga Imana izigukuyeho. Ariko wakomera Imana amashyi. Haleluya. Imana ikoze igikomeye cyane ku buzima bwawe, kandi Imana imirambwira ngo umutima wawe Imana irawomoye. Imana yomoye umutima ufite ibikomere. Imana imirambwira ngo umutima wawe wuzuye ibisebe, ariko data irakomoye. Komera Imana amashyi. Sema haleluya. Imana yomoye ubuzima bwawe kandi guhaye imbaraga z'umubiri. Imana imirambwira ngo irimo irakusanya, igiye kukugirira neza, kandi yavuganye nawe niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Ariko wayihaye amashyi. Haleluya. Uyu mutwaro Imana irawugutuye, kandi pe Imana igutuye umutwaro. Mbonye pe ugira ikibazo cy'amafaranga, kandi biba mu buryo bitunguranye cyane, biba mu buryo bugutunguye gutya, uyoberwa uko ibintu birimo bigenda, kugeza ubwo ubura icyerekezo. Imana imirambwira ngo uyu muntu urimo kukugendaho Imana data imwigije hirya yawe. Komera Imana amashyi. Imana imukuye ku buzima bwawe. Hari umuntu urimo kugendaho cyane bikomeye cyane, aravuga ngo arigiye njye, ariko Uwiteka atureberaho abantu batareba. Turashimira Kristo ku kuboko kwe kugera aho abantu batagize gute, ngaho yimera icyubahiro. Umwuka yampaye ijambo rivuga guhigura imihigo, kandi sanze pasiteri ahagaze hano, nawe umwuka arabivuga arabimubwira, niryo jambo nateguye. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome ijambo riri mu Bacamanza. Sinzi umuntu ugiye kumfasha kugira ngo tugendane neza. Yakabaye yahageze. Abacamanza 11. Yego, Imana iguha umugisha. Somera Abacamanza 11 umurongo wa 29. Abacamanza 11 umurongo wa 29. Yego, dusome mu izina rya Yesu. Yego, Imana iguha umugisha. Haranditswe ngo umwuka w'Uwiteka aza kuri Yefuta. Biravuze ngo umwuka w'Uwiteka aza kuri Yefuta, anyura i Galeyadi n'i Manase. Yego. Ajya i Misipa y'i Galeyadi. Yego. Avayo afata Abamoni. Nuko Yefuta ahiga Uwiteka. Nuko Yefuta ahigira umuhigo Uwiteka ati, yego, nungabiza Abamoni ngatabaruka amahoro mvuye kubatsinda nkagaruka n'itsinzi mu Bisiraheli. Ikizabanza gusohoka imbere y'umuryango wanjye kunsanganira, kikaza kinsanganira, kizaba icy'Uwiteka. Nanjye nzagitangaho igitambo kigira gute? Cyoswa. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Aha. Hey. Subiramo uwo murongo aho ngaho. Umwuka w'Uwiteka aza kuri Yefuta. Anyura i Galeyadi y'i Manase. Turimo kuvuga ijambo rivuga gusohoza umuhigo cyangwa guhigura icyo wahize. Umwuka w'Imana arashaka kuhigura. Ntabwo zigiye wahigiye naho wahigiye, ariko umuhigo wahigiye imbere y'Imana. Kwa kundi wabivuze biracyasakuza mu matwi y'Imana. Haleluya. Higura umuhigo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Aha.
umwuka w'Uwiteka aza kuri Yefuta. Umwuka w'Uwiteka aza kuri Yefuta, anyura i Galeyadi n'i Manase. Yego. ajya i Misipa y'i Galeyadi. Yego. avayo afata mu Bamoni. nuko Yefuta ahiga Uwiteka umuhigo ati. Nuko Yefuta ahigira Uwiteka umuhigo ati. Nungabiza Abamoni. Nunkorera igitangaza ngatsinda Abamoni. Ngatabaruka amahoro mvuye kubatsinda. Ngatabaruka amahoro mvuye kubatsinda. Ikizabanza gusohoka mbere kije kunsanganira. Kizaba icy'Uwiteka. Nanjye nzagitangaho igitambo kigize gute? cyoswa. Guhiga umuhigo biroroha, ariko guhigura ni urugamba. Haleluya. Ndagira ngo mvugane na mu byaha, mu makosa Imana ishobora kubabarira, umuhigo ntago urimo. Haleluya. Iyo wahigiye Imana iki utaragihigura, uri mu ideni rihora rikomanga ku rugi rw'Imana. Imana icyubahiro. Haleluya. Yefuta yari yaratowe nk'umucamanza w'Abisiraheli. Igihe kiragera Abamoni babagiraho ijambo. Abamoni bakajya batsinda iteka. Haleluya. Abamoni bashobora kuba ibibazo ufite wigeze ugira, utekereza ko utazabisohokamo, usaba Imana ngo ikurengere, uhiga umuhigo. Haleluya. Abamoni ryaba ryajoro ryari ryanze guca, ugahigira Imana umuhigo, ukavuga uti iki nukikuraho nkabona bigenze neza, nanjye nzagukorera iki. Haleluya. Icyo gihe wari ufite Abamoni, Uwiteka aragutsindira. Amaze kubatsinda uraceceka. Imana icyubahiro. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Wigeze ugira Abamoni, urarwara, ugera aho wumva ugiye gupfa, nta byiringiro by'ubuzima ufite, ubwira Imana uti nunkiza nzakora iki n'iki. Imana iramanuka iyohereza ukuboko kwayo ku buzima bwawe. Imana iragukiza. Umaze gukiza uraceceka. Haleluya. Haleluya. Yefuta arwana n'Abamoni, ahigira Uwiteka umuhigo, kuko yarabibonaga yuko Abamoni bazabica bakabamara, kandi nibo batowe nk'umucamanza w'Abisiraheli. Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Wari uhari ngo duhe data icyubahiro. Haleluya. Yefuta ajya imbere y'Uwiteka, abwira Imana ati nuneza Abamoni. Ndagira ngo ubwire iri jambo kuko Mwuka arimo arimbwira. Hari umuntu wicaye mu bibazo, utazaniwe n'abadayimoni, utatewe n'Imana, wicayemo kuko wanze guhiga umuhigo, wanze kuwuhigura. Haleluya. Wahize umuhigo, guhigura birakunanira, none haje ibindi. Urahiga iki? Urahigira nde? Hari abantu baneze amatwi. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ngo Yefuta ahigira Uwiteka umuhigo, aravuga tuva Uwiteka maze igihe tsindwa n'Abamoni, Abisiraheli bafite ubwoba, nta mucunguzi n'umwe dufite, ninjye bizeye, ariko ndagusabye nunyemerera nkatsinda Abamoni, ikizasohoka iwanjye. Haleluya. Kije kunsanganira bwa mbere nzagihindura igitambo cyotswa. Ndagira ngo wumve ukuntu umuhigo ukomeye. Guhiga biroroha. Yefuta yatekerezaga yuko najya ari we
hazabanza inkoko, ariko Imana ntiyisondeka. Sifa kwa Mungu, haleluya. Aravuga ati ubwo mfite intama nkaba mfite amasekurume, ningera mu rugo buriya intama zizaba zigendagenda iwanjye. Niko yabitekerezaga. Haleluya. Kuko yabwiye Uwiteka ngo ikizasohoka mbere nzagihindura igitambo kigira gute, cyotswa. Bivuga ngo yatekerezaga ko hazasohoka imwe mu matungo ye. Bwana sifiwe, haleluya. Komeza usome uwo murongo, soma 33. usome mu izina rya Yesu. Cyangwa hera kuri 32. Nuko Yefuta arambuka, amaze guhiga umuhigo arambuka, atera Abamoni, arwana nabo. Uwiteka arabamugabiza. Haleluya. Uwiteka yumvise ishengesho ry'umuhigo arabamugabiza. Arabatikiza uhereye kuri Aroweri, yego, ukageza Iminiti, yego. Imidugudu yari 20 ukageza Abirekemimu, yego. yica benshi cyane. Haleluya. Uko niko Abamoni bacogojwe imbere y'Abisiraheli. y'Abisiraheli. Kuko Yefuta yahigiye Uwiteka umuhigo, Imana irahindura imuha ubutware, yica Abamoni arabamara. Uwiteka amuha kubatsinda. 35 sorry. Amubonye ashishimura imyenda ye, yego, aravuga ati ye baba we mwana wanjye, kumbabaje cyane, ko uri mu bampagaritse umutima, kuko nahigiye Uwiteka, none simbasha kwivuguruza. Ariko icyo navugiye imbere sinshobora kukigira gute, kwivuguruza. Aramubwira ati data, yego, ubwo wahigiye imbere y'Uwiteka, mpigura nk'uko wahize. Komera Imana amashyi, haleluya. Ayo mashyi sinzi ko ahagije, tuyamukomere mu izina rya Yesu. Yefuta arataha, ariko ataha amaze kwica Abamoni, ataha amaze kubamara. Haleluya. Ngo agere iwe, igare rye rihagaze. Sifa kwa Mungu, haleluya. Umukobwa we ngaturuka mu nzu azabyina, haleluya, kuko isavuye ku rugamba, ariko ntabwo azi ko yamuhize, ntabwo azi icyo Yefuta yavugiye imbere y'Imana. Azi ngo papa aratashye, agarutse ari amahoro, ariko yamaze kuvuga, kandi ijambo yavugiye imbere y'Imana n'isi yahinduka, ntabwo yivuguruza, azarisohoza. Haleluya. Umukobwa aturuka mu nzu, kandi Yefuta niwe yari afite wenyine, yari umukobwa umwe w'ikinege, yari ageze igihe cyo kubengukwa. Yefuta yatekereza ko agiye kubona abakwe, agiye kubona abuzukuru, ariko ntibibaye, kuko umuhigo yahize. Imana yakunze umukobwa we kurenza intama. Imana icyubahiro, haleluya. Higura umuhigo. Bwana sifiwe. Wari uri hano ngo data icyubahiro, haleluya. Imana ntijya ibabarira icyaha cyo kudahigura. Niba hari ikintu wavugiye imbere y'Imana, urasabwa kugihigura uko wakivuze. Haleluya. Yesu ashimwe. Ngo Yefuta agiye kubona, abona umukobwa we asohotse mu nzu abyina. Ngo Yefuta agira ubwoba, agahinda kamwuzura umutima, atangira kurira, atangira kwikubita hasi, ariko ntacyo ari buhindure. Icyo yavuze yarakivuze, kandi Imana yaracyanditse, yavuze ikizasohoka mbere. None haje umukobwa
haleluya. Ngo aramubwira ngo mwana wanjye umpagaritse umutima, ngize agahinda n'umubabaro mwinshi. Ndagira nkubwira ngo Yefuta umudamu we yarashaje, ntabwo yari kuzongera kubyara undi mwana. Nta naho Bibiliya ivuga ko Yefuta yongeye kubyara. Haleluya. Umva ukuntu Imana itangaje, itameze nk'abantu. Umuntu duha Imana icyubahiro. Haleluya. Ariko hari umuntu uri hano ngo amere data icyubahiro. Haleluya, haleluya. Yefuta atamba umukobwa we. Umukobwa we aragenda amara n'ukwezi n'abashuti n'abandi n'urungano rwe, ariko ngagarutse amujyana ku gitambo, afata inkota aramusogota, amutambira Uwiteka nk'uko yabivuze. Haleluya. Ntabwo uzi umuhigo wahigiye Imana. Higura nta na kimwe urebyeho. Hari abantu benshi muri mu ngaruka zo kudahigura. Kudahigura ni uburwayi, ni indwara y'icyorezo. Haleluya. Usibye Imana yonyine yayiguteruramo, kuko wahiguye nta wundi muntu wagukiza icyo Imana yaguteje. Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ahiga umuhigo arira ati Nyagasani Nyiringabo. Haleluya. Nta muntu uhiga umuhigo anezerewe. Yego, haba hari ikintu cyakubereye umusozi udashobora kurira ngo uwimanurire. Anangaje imbere y'Uwiteka, asenga n'Uwiteka agahinda. Haleluya, haleluya. aramubwira ngo Uwiteka ahiga umuhigo, awuhigira imbere y'Imana. Turi hano ngo duhe Imana icyubahiro, ariko mwamere Imana icyubahiro. Yesu ashimwe. Ngawuhigana iki? Umubabaro. Umubabaro. Aravuga ati Nyagasani Nyiringabo. Nyagasani Nyiringabo. Nureba umubabaro w'umuja wawe. Nureba umubabaro w'umuja wawe. Ukanyibuka. Ntunyibagirwe ukama umwana w'umuhungu. Nzamutura Uwiteka. Arimo arahiga. Yego. Haleluya, haleluya. Nzamutura Uwiteka. Abe uwe iminsi yo kubaho kwe. Kandi Hana yari ingumba. Iyo umuntu asumbirijwe, afite ikibazo gikomeye atakemurirwa n'inshuti, haleluya, iyo ibyiringiro bibuze mu bantu, umuntu ahiga umuhigo rimwe na rimwe nawe ubwo akihiga. Bwira mwene so ngo gihugu umuhigo uzahigura. Imana icyubahiro. Haleluya. Bwana asifiwe. Ahigira Uwiteka umuhigo, kuko yamuhigiye afite agahinda n'umubabaro mu mutima, kuko adafite umwana. Yesu ashimwe cyane. Yari amaze igihe ajyana n'umugabo we gutamba ibitambo i Shilo, ariko iyo usomye ijambo ry'Imana biravuga ngo uko yajyaga kujyana n'umugabo we gutamba ibitambo i Shilo, mukeba we nibwo yabonaga igihe cyo kumushinyagurira, akamubwira ati urajya gutamba, se uratamba ibiki? Haleluya. Kugiye wenyine, jyewe ko mfite abahungu n'abakobwa. Haleluya. Wowe ujyanye iki? Ana akagira umubabaro, ariko Elukana akamubwira ati uhora urizwa n'iki? Ariko munyumvira amagambo ya Elukana. Haleluya. Bwana asifiwe. Aramubwira ngo uhora urizwa n'iki? Ese si inkuru turi abahungu 7? Kuko Elukana yakundaga ariko se reka mbabaza ko yamukundaga iyo yihangana ntibabyare. Kuki yagiye gushaka Penina kandi yarakundaga umugore we cyane? Haleluya. Aramubwira ati ndakurutira abahungu 7, ariko kwa Penina yabyaye abakobwa n'abahungu.
kintu na kimwe cyari gutuma anaceceka. Imana icyubahiro, haleluya. Iyo amubwira ati ndagukunda, ntabwo yari gushaka Penina, yari kuvuga ati iki kigeragezo cyaratuziye, reka tukihanganire. Ana yahize umuhigo kubera umubabaro wo mu mutima. Imana icyubahiro, haleluya. Aravuga ngo ni umwana w'umuhungu, haleluya, nzamugutambira ahore mu nzu yawe iminsi yose. Bwana asifiwe. Dore data icyubahiro, haleluya. Komeza usome wumve. kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe. Yego, arimo arahiga. Nuko akomeza gusenga atyo imbere y'Uwiteka. Nuko akomeza gusenga atyo imbere y'Uwiteka. Eli yitegereza umunwa we, kandi muri uwo mwanya Hana yasabiraga mu mutima we. Yego. Iminwa ye ikanyeganyega, ariko ijwi rye ntirihinguke. Nicyo cyatumye Eli yibwira ko yasinze. Noneho simbuka usome 20. Igihe gisohoye, Hana asama inda. Bukeye abyara umwana w'umuhungu. Ariko ivuye mu muhigo, abyara umwana w'umuhungu, amwita Samweli. Ati kuko namusabye Uwiteka. Haleluya. Ariko wamuhaye icyubahiro, haleluya. Haleluya. Isengesho ry'umuhigo rituma Imana ikora mu gihe itateganije. Imana icyubahiro, haleluya. Haleluya. Ariko nanone kudahigura ni indwara y'ikimungu ikomeza ibihunga ubugingo bwawe. Imana icyubahiro. Isengesho ry'umuhigo rimanura Imana igakora mu gihe itateguye. Hari igihe Imana igikora mbere y'igihe. Imana icyubahiro, haleluya. Kubera icyo wavuze kigatuma igihe yihaye kigabanya. Haleluya. Ariko nanone kudahigura ni indwara yica. Alo, haleluya. Ngo igihe gisohoye Ana asama inda, bukeye abyara umwana w'umuhungu, amwita Samweli. Ati kuko namusabye Uwiteka. Haleluya. Haleluya. 21. Yego. Maze uwo mugabo Elukana n'abo mu rugo rwe bose barahaguruka. Bajya gutambira Uwiteka ibitambo Shilo buri uko umwaka utashye. Barahaguruka bajya gutambira Uwiteka ibitambo nk'uko bisanzwe buri mwaka, no guhigura imihigo babaga barahize. Ariko Hana ntiyajyayo. Wari uhari ngo umere Imana icyubahiro, wumva aya magambo. Ariko Ana ntiyagira gute? Ntiyajyayo. Twajyaga tujyana afite agahinda, twajyaga tujyana afite icyo saba, ariko muzagaruka yagiye guhigura, kandi igihe cyo guhigura kwanjye ntabwo kiraza. Umva uko yamubwiye. Hana ntiyajyayo. Hana yanga kujyayo. Umugore w'umunyabwenge abwira umugabo we ati sinzajyayo umwana ataracuka. Wakomeye Imana amashyi. Haleluya. Muribuka ijambo yabwiye Uwiteka asengana umubabaro. Yaravuze ngo numva umwana w'umuhungu, iyi nda yanjye ikazamo umwana, nzamugushyira abe mu nzu yawe iminsi yose. None umwana aracyari ku ibere, ntabwo aracuka, kandi ntabwo azajya aza kumwoserezayo, nta nubwo yemerewe kumugumana. Agomba guhigura umuhigo. Aramubwira ngo buretse umwana acuke, ariko namara gucuka, umwana wanjye namara gucuka, nzamujyana kumumurikira Uwiteka ngo agume iminsi yose. Agume nk'uko nabivuze iminsi yose. Umugabo we Elukana aramubwira ati kora icyo ushaka. Komera Imana amashyi. Haleluya. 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 Yesu ashimwe. Higura umuhigo. Ushobora kuba warahize umuhigo umeze nka Ana, ufite agahinda kuzuye umutima.
Imana yarangiza ikakunezeza, ariko urangize uraceceka, urabiryamanye. Bwira mwene so ngo Imana ntibabarira umuhigo, ugomba kuwuhigura kandi hatavuyeho na kamwe uko wabivuze. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Higura umuhigo. Noneho urebe igitangaza. Haleluya. Iyo Imana igukoreye igitangaza wahize, ntabwo Imana yita kuri situwasiyo uhagazemo ako kanya. Icyo ishaka ni ukuhigura umuhigo. Hari abantu bavuze ngo Mana ngo nunkura mu bushomeri ukampa akazi ngo nzaguha umushahara wa mbere. Ni wowe wahize nabi, bisohoze. Kandi ntuzakureho n'itike ukoresha. Wari uhari ngo duhe Imana icyubahiro. Noneho uyu munsi ni hatari, wampereye Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Bwira mwene so ngo genda wige ku kintu wahigiye Imana, ushakisha uburyo ugihigura, kuko ntabwo Imana izaguha amahoro utarahigura. Urabimubwiye? Haleluya. Higura umuhigo w'ikintu wahigiye Imana, kugira ngo ukomeze ubone ubusabane hagati yawe n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Noneho komeza usomera aha hantu, hanyuma twirukanke tujye mu byakozwe n'intumwa. Umugabo wa Rukana aramubwira ati, Simbuka usome 25. Nuko babikira imfizi, bazanira Eri umwana. Uwo mugore aravuga ati, yego, Nyagasani ndahiye ubugingo bwawe. Ni njye wa mugore wari uhagaze uruhande rwawe. Bwa bundi nsaba Uwiteka. Cyagiye barigaga imihigo nsaba Uwiteka. Uyu mwana niwe nasabye. Kandi Uwiteka yampaye icyo namusabye. Haleluya. Bivuga ngo none namukuzaniye. Nari narabwiye Imana ko nimubyara nzamuzana akaba mu nzu y'Uwiteka ibihe byose. None simusubizayo, mwakire n'uwa. Haleluya. Haleluya. Ariko reka wumve uwanze guhigura. Somera ibyakozwe n'intumwa ibice 5. Wumve ingaruka zo kudahigura, hanyuma dusoze. Ibice 5 umurongo. Hera ku murongo wa mbere. Hariho umugabo witwaga Ananiya. Hamwe n'umugore we Safira. Agura isambu. Agabanya ku biguzi byayo. Umugore nawe abizi. N'umugore agize gute? Abizi. Maze azana igice. Agishyira intumwa. Petero aramubaza ati, Ananiya, we, ni iki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubeshya Imana, kubeshya Umwuka Wera? Haleluya. Ukisigariza igice cy'ibiguzi. Ese ko hari ibiguzi ushigaje mu rugo kandi waravuze isambu yose? Ukifite ntiyari yawe. Ese utarabihiga imbere y'Imana ntago byari ibyawe. Kandi umaze kuyigura, ukimara kuvugira icyo wavuze imbere y'Imana, kiba cyandukuwe mu byo ufite. Ibiguzi byayo ntibyari kiba cyanditswe mu bubiko bw'Imana. Haleluya. Iyo uhinye icyo wavugiye imbere y'Imana, urimo urikurira umuvumo, kuko Imana ireba aho abantu batabona. Haleluya. Ananiya yagurishije isambu, kandi iki gihe Ananiya yahagurutse mu nzu y'Imana. Imana icyubahiro. Haleluya. Aravuga ati, jyewe nditanze, mfite ikibanza, none nyihaye Imana. Haleluya. Yatekerezaga ko ahantu harumba,
yatekerezaga ko hatera, yatekerezaga ko ari umusozi mubi. Haleluya! Ariko akimara kuhahima, Imana ihaha agaciro. Haleluya! Bwana sifiwe. Ananiya agurisha isambu, bamuha amafaranga menshi, bamuha ifeza atigeze ateganya aho hantu. Abwira umugore ati tuyatanze yose twaba turabaswa. Haleluya! Kandi Imana iravuga ngo nitubura ubwenge izagira gute? Icyo cyanditswe abantu bisunga ibyaha baracyifashisha. Haleluya! Umuntu wese ushaka kugwa mu ikosa bishaka arakubwira ngo nitubura ubwenge Imana izagira ite? Izatureka. Imana icyubahiro. Ananiya abwira umugore batumva, umva. Cya gihe tuyishyira ku isoko, ifeza baduhaye urayibuka? Undi ati ndayibuka. None badukubiye 7, nituyitanga yose turaba tubuze ubwenge. None n'ubundi yari kuzagura ifeza zingana gutya. Haleluya! Reka barizo dukata tujyane, hanyuma ndi tuyibikire. Bwana sifiwe. Tuzayakoresha nituvayo, tuzabona bizinesi. Yego, haleluya. Tuzayiga imishinga kuko Imana irayaduhaye. Iyo nama siyo? Iyo nama siyo? Oya, ariko namwe none se urumva iyo nama atariyo? Haleluya! Ahantu watekerera ko baguha 6,000,000, none baguhaye 1,100,000, basi nuzana 12. Ubwo si iyo nama? Haleluya! Ariko nagira ngo wibuke, ntago wavuze amafaranga, wavuze isambu. Bivuga ngo isambu wavuze yandukuwe mu mazina yawe. Bwana sifiwe. Umva uko yamubwiye. Murongo wa 4. Ego. Ukifite ntiyari yawe? Ese ugifite iyo sambu utari wayivugira imbere y'Imana ntabwo yari yawe? Kandi umaze kuyigura ibiguzi byayo ntibyari ibyawe? None se nyine mbere yuko uvuga isambu ninde waguhase? Uhiga umuhigo ninde waguhase? Haleluya! Haleluya! Ese mbere yuko uhigura ibiguzi wari ufite ntago wari ukibifite? Niki gitumye ubeshya Imana? Niki gitumye wigira inama yo gukora utyo? Si abantu beshye, ntabwo ari abantu beshye, ahubwo Imana niyo ubeshye. Ananiya byumvise atyo, Ananiya biteye mu gutwi, araga umwuka urahera. Ego. Umwuka ugira ute? Urahera. Umwuka ugira ute? Urahera. Azize iki? Kubeshya. Abeshya iki? Yagabanije. Kandi n'umugore wagize ate? Abizi. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe. Haleluya! Bagiye inama yayigiriye wenyine, bagiye inama. Umugore rero, haleluya, arabizi ko umugabo yagiye afite envelope yo gushima. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Kandi harimo agatubutse. Yego. Noneho ntabwo turi buzane twese, nituzana twese ntabwo baduha icyubahiro, ntibamenya n'icyabaye. Kugira ngo tuze kubemeza rero, uragenda mbere nka boss ufite envelope. Ngewe ndaza kuza nyuma nkuje gushyigikira envelope. Uyu munsi ntumwa Petero, haleluya, yari umuhanuzi ariko aratwaturaho amagambo menshi y'umugisha. Ananiya akubitamo agakote, niba ariyo bambaraga. Haleluya! Araza ngashyika imbere ya Petero, akimara kumubwira ayo magambo ngo umwuka urahera, Ananiya arapfa, apfa Safira akisokoza. Akigira gute? No, reba ukuntu ibintu bikomeye. Reba Imana kukwica ntinabike. Kubika murabizi? Ni kwa kuvuga uti umuntu wanyerega yapfuye, ni muze nyamuneka.
Haleluya. Ntawigeze abika Ananiya. Petero yahamagaye abasore bari aho hafi, ntabwo yasubiyeyo ngo bajye kubwira abana n'umugore ibibaye, kuko ku muhigo nta mbabazi. Duhe data icyubahiro. Haleluya. Ariko kundiba haleluya. Ku muhigo nta mbabazi. Haleluya. Petero ahita abwira abasore bari aho, arababwira ati nimutebuke mufate uyu murambo mugende mucukure ngo nta n'isanduka, mujugunye mu itaka mworose mugaruke. Arabeshya umwuka w'Imana. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo ako kanya komeza usome. Ababyumvise bose bagira ubwoba bwinshi. Yego. Nuko abasore barahaguruka bamukubira, baramujyana, bamukubira mu gitambaro, baramujyana, bagira gute? Baramuhamba. Bamuhambye ejo cyangwa n'ako kanya? Ako kanya. Aha. Hahise nk'amasaha 3. Noneho umva ibitangaza. Reba umuntu ugupfa bakamushyingura ako kanya, umugore arakisokoza aracyareba umwenda umubereye. Hashira amasaha 3 umugabo yagiye mu rusengero. Ngira mwene so ngora gucererwa n'icyaha. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Hari abantu bacererwa kuza mu nzu y'Imana bategereje ngo basange byashyushye. Uzasanga umuriro watse ari wowe kandi wari utegereje. Imana cyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ngo hashize nk'amasaha ngahe? 3. Ariko aba bantu nabo barabiyemeze, bari bitangaza. Reba Ananiya yatwaye amverope, ariko umugore ararindiriye amasaha ngahe? Ngira ngo aravuga turaza gusanga abantu bose bamaze kuvuga, umugabo wanjye ari busigaye ndaza guhagararana nawe. Ariko mu minota itarenze 40 yamaze gushyingurwa, kandi baramushyinguye, amateraniro arakomeza. Nta kiriyo cyabaye kwa Ananiya. Duhe Imana icyubahiro. Aho ngaho birakomeye, kwimanika biragoye. Haleluya. Aha. Hashize nk'amasaha 3 umugore warinjira atazi uko byagenze. Yego rata. Hashiye amasaha 3 umugore arinjira atazi uko byagenze. Petero aramubaza ati. Ariko Petero nawe yari igitangaza. Haleluya. Haleluya. Ntabwo yigeze anagaragaza umubabaro, nibura ngamubwira ati vugisha ukuri utaza gupfa umugabo wawe ukinguye. Haleluya. Ahubwo yaramubwiye ngo igira hino nkwibarize. Mbwira. Ndashaka ko wigira hino ngo baze kandi umbwire. Mbwira mbese ibi biguzi nibyo mwaguze isambu? Ibi biguzi biri muri amverope niyo mafaranga yavuye muri ya sambu mwari mwahaye Uwiteka. Aramusubiza ati. We yarazi nk'umugabo. Haleluya. Yamaze kuvivurwa. Ngira ngo ari ahantu barimo baramwakira, kuko urumva kame umuntu uzanye miliyoni 12. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Cyangwa 30. Urumva ni muri biro, si byose? Haleluya. Haleluya. Wazi ngo hari ahantu hari protokole zirimo ziramwitaho, kumba ari mu gitaka, ntiyarindiriye n'isanduka, ntiyarindiriye nuko basezera abantu, yasize atanarazi. Haleluya. Haleluya. Umugore we yaza gutekereza ko icyo yakoze ari ikosa umugabo yakizira, yari kuvugisha ukuri, ariko umva uko yavuze. Aramusubiza ati. Nibyo. Aha. Yego. Ese ibi biguzi nibyo byagurishijwe isambu? Yes, nibyo. Barane gutya. Nibyo. Wajyabonye yose yayazanye nk'uko twagurishije isambu, nta na kimwe kivuyeho. Kwa kundi twari twahize, Imana yadufashije turahigura.
ariko ari mu kinyo. Petero aramubaza ati ni iki gitumye muhuza inama yo kugerageza umwuka? Ese ni iki gitumye mwagiriye inama iwanyu yo kugerageza Uwiteka? Dore ibirenge byamaze kuba mwari mwagurishije isambu. Iyo ugira inama umugabo wawe, kuki mwabivugiye iwanyu mu nzu, mugatekereza, mukagambirira, mugashyira mu bikorwa kubesha umwuka w'Imana? Barokore, haleluya, haleluya. Najya mubwira ngo Imana igira imbabazi, Imana ni urukundo, Imana iratwiyegereza, ariko ku muhigo ntazo ugisohoza nk'uko wakivugiye. Haleluya, haleluya. Hari abantu bishwe n'indwara kubera ko mwanze guhigura. Duhe Tata icyubahiro. Uzi ko wanga guhigura ugatanga kuba kabiri, kandi byanze bikunze ukazahigura, udahiguye urapfa. Petero aramubwira ati ni iki gitumye muhuza inama yo kugerageza umwuka w'Imana? Dore ibirenge by'abamaze guhamba umugabo wawe bigeze muri hano. Barakore, haleluya. Ibirenge bimaze guhamba umugabo wawe bigeze ku muryango, nawe barakujyana. Muri ako kanya mugwa ku birenge, ako kanya umwuka nawe ugira gute? umwuka urahera. Umugabo n'umugore babashingurira icyari mwe. None uranga guhigura na 5 wahize. Babwiye Imana ibyo wayibwiye urabyibuka. Cya gihe wari ufite agahinda kuzuye umutima, cya gihe wabwiraga Imana ngo igushakire inzira. Haleluya, Bwana sifiwe. Ndagira ngo mbabwire amagambo turatuvuga arakomeye bavandimwe. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu birivuga mu Baroma, haravuga ngo umva ibice 10 umurongo wa 9. Yesu ashimwe. Haravuga ngo ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, kwizera mu mutima yuko Imana yamuzuye uzakizwa. Bivuga ngo imbaraga z'ururimi Imana irazubaha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ijambo riravuga ngo icyo muzahambira mu isi no mu ijuru kizaba kigize gute? Kandi icyo muzafungura mu isi no mu ijuru kizaba gifunguwe. Ariko wowe ntabwo urahigura, ntabwo uzi icyatumye udahigura, ariko umwuka arakwinginga, umwuka arimo aragusaba, genda uhigure icyo wivugiye. Imana icyubahiro, haleluya. Safira agira gute? Hasoze tunahasoreze. Uwo murongo usoze.